Uriya mugore wabaye amazi uyu musore. Itonde ma. Witonde. Ongera ukanda, ongera ukanda. Turashize none. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Kanyaterekeho sha, kanyaterekeho. Kagaswera ibintu kigeze ngo kazajya kayarya buri munsi. Reka ndebe, karazamutse, karazamutse, ayawi, karayariye gaswera sha, karayariye. Aha turashize none. Kanongere nereke udukeya ndebe ko byaza kurya, dore n'icyo ubushomeri bumeze nabi. Ako siniga yanjye yambwiye ko iza kundeba irihera. Ah, ya, reka ndekere, reka ndekere, ndabona nta bikindi mfite. Cyane fresh man, ntuse bigiye mwa. Wari warabuze, wansanzwe kugenda abana bari kwikinira. Ubu ngubu ujya ahantu ngiye ni wa misuri, ngiye kwitumba shumi. Uri wenyine se gutya akaba? Ngiye kureba wa mujene wanjye uba hano inyuma wakinwe, tujye kuyakukuza. Twagiye kumureba niba ari Urabona sha, ngiye noga nanyagiwe, sinkubeshye. Iyo imvura itaguye ngo nyagirwe ihumurize. Sha, ni nabyo kabisa. Ubwo reka tujye kuyakukuza n'ubundi hakiri kare akazuba katari. No gufura si ububyazamo. Iyo ikibazo nsigaye ntinya amazi, reka tujye kumureba. Reka tujye kumureba. Ariko ubwo wasigaye haba ko wari uharenze wa kigabo. Kumubona se sha, yewe, none se sha ko Nabi, dore akadege hano kamarije ibintu bimeze nabi. Reba amadu utwo nashyizeho twose, wamushyira akadege ubu. Twose ni amafaranga yo kujya kureba. Akadege njye narakatiye, shumi yanjye narakatiye. Njyewe dore uburyo nakujya kwa Wigeze yiyahura, iwanyu Miyano. bariyahuye? Gufata wakinwe ngo twigire kuyakuguza. Yewe we, nari mfite n'ubushyuhe, ni ukuvuga ngo tugiye kugenda tuyoge. Noneho ntabwo nari mperutse kujya Ubwo se ahubwo bayisanze. Ndareba, ndareba. Murara akadege kaba kambaye. Kararenga, dore dore. Tugiye kugenda yoge. Bitatu bana. Umva se. Mbese mwana, amafaranga yose niwe bayariye? Eshanu bayariye, dore nayakubiseho utwo cyiza twose, batwara, batwara, Tujye batwara. Ngaho ubaye cya gihumbi nta kibazo, wenda kuba bayatwaye. Ni ukuvuga ngo batwaye Ese ejo ayanjye no kuyishyura? ariko ntabwo batwaye Aracika se? ayawe. Batwaye ayanjye ariko ntabwo batwaye ayawe. Batwaye ayawe. Ikote. Ikote. Ariko tubanze tujya kwidumba. Ese naryemera? Tubanze tujya koga. None se urifubika ku zuba, ubwo ni iryanjye ryabaye iryanjye? Ntabwo uzi ko ndi bakonja arifu, ariko ntacyo, tujya koga. Utanze koga ntacyo. Mbese icyo yacika? Ntabwo yagucika. Ngo wamwishingiye. ahubwo turuca tujya. Ndamwishingiye wakinwe, ariko ntabwo ntari ibi, ni ishumi yanjye. Ubwo nawe ingofero uzayibona yambaye 1000 cyanjye. Kibaye ikigoryi noneho walayi. Cyata turashize noneho. Nkumbuye koga shumi yanjye. Ukuntu ngenda Ngiye ikumbuye. kugenda noneho amazi. Mperuka cya gihe, mperuka cya gihe. Muranyuzwa n'iki? Muranyuzwa n'iki? Njye ngiye Reba mbiherukira. kiriya kigabo, si kiriya kigabo? Tucyongose turebe ko nacyo Reka cyane. tucyongoze cyangwa tukijyane tukinyweshe nyeri. Amazi yoze ko kitasinze, nzi ko gihora Ubundi cyasinze. kiroga burana biriya bikote byaboze. Amazi cyagiyemo. Kunyweshe nyeri, kunyweshe nyeri, nkumbuye kunywesha nyeri abakika. Reka tukiguremo kariya gakondo. Reka turebe ngo ni ibiki. Ikiraka. Enda. Dore wataye n'akagofero kawe. Dore wataye, fata n'akaboko kawe. Icyo kiraka ahubwo kimbwire. Wabona atajya kuturangira akazi tukareka. Tubwire rero. Aha. Dore wataye akagofero. Turabure nyine, turabure hakiri kare. Tubwire, Dore tubwire bimeze bite? No kubabwira Eh, ahantu bari gutanga inuza, ahantu baraguca umutwe bakaguha miliyoni 50. Yo wanjye ngiye kuwutanga, singiye kuzasaza ndi umukene. Umva, aho hantu hatujyana. Aho hantu watujyanyeyo. Bakatuyutura. Bakaturangiza. Oya, ntabwo ari uwawe, ntabwo ari uwawe. Ikigabo bangikata umutwe. Miliyoni 50 tukazitwara. Bazirya. Twe twagenda tumeze nk'aho turi abana b'iki kigo. Iki kigabo tukajya tukakigurisha umutwe, ubundi nta kintu. Hatujyane, hatujyane, hatujyane. We, hatujyane, hatujyane. Nose twe tutatujyane? Tujyana aho hantu, tujyana aho hantu, tujyana aho hantu, ubundi bagukata umutwe, baguha amafaranga. Bakarukata, ubundi bakatwihera amafaranga wanjye, kandi ibisaza bifite imitwe itumva, ubundi bite byawe. Wowe tugende, Watujyanye tugende. bakatwihera Mureke amafaranga. mbereke. Icyo gihe twacyanyegurishije ntabwo nakuramo ibice. Ikintu ngiye kubabwira. Iki? Wowe. Ku mafaranga bari bume, mwenda baho miliyoni 5 gusa. Turashize None none. wowe. 55 n'izanjye. Ntacyo. Nyine. Niba se niba bagiciye Se izindi se wa mugabo. zose zihari. Umva mwembara buri. Kiraba kigiye. We, tujyana aho hantu. Mama. We, tujyanye. Wowe, tujyane, tujyane. Mu moto yanjye. Wongera moto we. Wogera moto, wogera moto. Wese ugira moto. Urajyayo utatujyana. Wese ugira moto, wowe hano tujyane mu kazi, tujyane. Oya, wese ugira moto, wowe ugira moto, ugira moto nini, ugira moto, wowe ugira moto. Ibisazi nk'ibi, ubundi umuntu arabikubita kugira ngo bijye bigabanuka. Uratujyana mu kazi. Ureke nawe utamwica atatujyanye. Umusaza nakwica, uyu mutwe nkawukata nkawujyana, kuko ntamenya ahubwo aho babigurishiriza. Wasanga aho ngaho ufitemo na bora. Wabona ahubwo gifitemo indi mitwe y'abantu cyaciye. Cyaba yari agacuma. Yebera none ibisaza by'iki gihe, mana yanjye. Ubusi iyi nzoga. Ubundi nabibonye. Mwamasemu. Uce. Mwamasemu. Aranutse. Mwamasemu. Isaza. Basi mwana, mureke. Utamwica, ave, ave. Baze tujyana aho. Ave, utamwica. Aho usanga ari Uri uri muri pfusha. Uri muri- Uri kwipfusha, tubanze tugurishe itaka. Uririsha. Kinakahise nyica. Haguruka se, haguruka. Kinakahise. Uripfusha, tuguhe itaka wowe banze. Uri kwipfusha wowe. Uri muri pfusha wowe. Haguruka se. Haguruka se wa kigabo. Ka tukijyane ahandi twari tugiye. Tujye kwitumba ubundi. None hatujye. Ingeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukasubira iwanyu. Ucyogeshe se. Ntabwo najyamo, ntabwo najyamo, ntabwo najyamo. Urajyamo, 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 urajyamo. Urajyamo, urajyamo. Wowe kuramo imyenda. Nanjye umva se, iki kintu nikigucika. Ntabwo, reka, reka, ntabwo yacika. Ase cya kitwara kire. Bakitaza. Kire. Girirwa muzane muzane. Icyo kiyaga kizane. No mupeti wamusanzemo. Peti va mu nzira. Reka nanjye nkuremo shaka, njye murabona yaryo. Kuntwarira imodoka njyanye mu Rwanda no kuntwara. Wakuyemo ukajya. Bagenzi bawe bagiye ubu nawe. Kizane, kizane, kizane. Kuzane vuba se. Kizane icyo kirusha. Zamura kirobe na Cyangwa tuze tukirobe. Cyeza kijya koga. Tuze tukirobe. Kizane tuginigisha na supanete. Jya koga. Ari cyo kintu. Kizane zagira kuramo. Ngwino hano. Kuramo vuba. Ngwino mweshe nyeri. Babango kaga. Ewe n'umwamura. Replay! Yaze play! Hano hano. Uri kwitukishwa ibicanga. Vuba vuba ujye mu mazi. Ko nta soni ugiraho. Kizane cyatuze tukitware. Jya mu mazi. Vayo hano. Vayo. Vayo hano. Vayo hano. Genza mwitorere. Nza mwitorere. Wace tukajya kuzana kiriya menye ko Muze mukifashe. Nza mwitorere. Muze mukifashe. Nza mwitorere. Ngwino ukifashe. Nza mwitorere. Mbona ari igihe ki? Cya kigabo ni igikigabo. Nta. Toka Satani kwa jina la Yesu. Ariko sha. Yakukuze urimo urajyayo cyangwa tukinyweshe cyangwa baruka tukinyweshe wowe muraza utica umuntu mwambuka utica umuntu utica umuntu ongera usome Ububatizo bw'izina rya Yesu. Ongera uvumba Soba kasaba mwana cyangwa. Ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Yahangi igiswera. Kirayanywa kirayanywa ibintu kirayanywa kiro giswera kiri kujya ko mbona kiri giswera gishaka kumama kumama ntabwo cyumva se ntabwo cyumva se kiyahangi kumama atinga kumama gaswera kiyanywe mukizamure mani cyapfuye mani uziko cyapfuye mani mukiza tujyamo mukiza cyapfuye mani gende iki urigendeye mani gende iki oya dore sapa ikize mani bamwamisha kukuze k'ubutwaro sasa cyane kandi ari wowe watubwiye ngo tumuzane oya mani gende Jesus! Toka Satani kwa jina la Yesu. Ariko sha. Ongera ukande Kirazotse wowe wari wipfushije umuntu apfuye ugira ngo agira amahane uzangana wari wipfushije kwa manyoko Ko nzukiye ku giti kanonyane.